uwahigaga yahindutse uhigwa. Donald Trump aho bigeze ari guhigwa n'abaperezida barenze 10 bo muri Afrika. Uyu muperezida wagiye kuri manda ye ya kabiri yishimye azi ko agiye gukandamiza Afrika, agakomeza gukorana n'abaperezida b'Afrika nk'uko bakoranaga kuri manda ye ya mbere. Yasanze Afrika n'abaperezida bayo barahindutse bigaragarira amaso. Nyuma y'uko ibihugu birenze 10 byose bimaze kwiyunga kuri Ibrahim Traoré mu gukomeza umugambi wo kwanga inkunga ziturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no kwirinda agasuzuguro k'abazungu. Ibi ngibi bikomeje kubera ihurizo Donald Trump no kwibaza ngo bizagenda gute. Ibintu byinshi abantu batazi nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibikoresho hafi ya byose bakoresha nubwo yabyaciye mu nganda ariko umwimerere wabyo uba wavuye muri Afrika. Donald Trump akomeje kwibaza uko bizagenda nyuma y'uko ibihugu byose bya Afrika bizavuga ko nta buye ry'agaciro na rimwe rizongera kuva muri ibi bihugu byerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Donald Trump wari ufite intego yo guhiga ibihugu bya Afrika ndetse n'abaperezida babo, kuri ubu ngubu ari guhigwa n'abaperezida ba Afrika benshi bagiye batandukanye. Byatangiye ari Ibrahim Traoré ari kwanga inkunga ziturutse mu mahanga, ubu bimaze kuba ibihugu 10 byose biri kwanga inkunga ziturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho akarusho nuko abaperezida b'ibi bihugu bahitamo gusinyana amasezerano n'Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Kigaragara cyo aba baperezida ba Afrika batangiye kujya ku ruhande rw'Ubushinwa ndetse no guhangana na Donald Trump byeruye. Mu myaka yashize twumvishije intambara ya kabiri, intambara ya mbere y'isi. Kuri ubu hagiye kuzabaho intambara izahuza Abanyafurika ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko ibi bintu aho biganisha ntibiganisha mu mahoro ahubwo biri kuganisha ku. Uyu munsi umuntu winjiza amafaranga menshi ku rubuga rwa YouTube ni Jimmy Donaldson uzwi cyane nka Mr Beast. Ashobora kwinjiza miliyoni 55 z'amadolari, aya arenga miliyoni 60 uyashyize amafaranga y'u Rwanda ku mwaka. Buri mwaka kandi urubuga nka YouTube rwishyura kayabo ku bantu babarirwa mu magana bashyira ibihangano byabo kuri uru rubuga. Byangora kubisobanura neza nifashisha inzira ngufi cyane yakugeza ku gasongero kabo YouTube ubwayo nayo yubaha, nawe ukaba umwe mu bafata kuri aya mafaranga. Iyo nzira nta yindi yitwa Mr Bwoba Promoter. Inzira imwe rukumbi yizewe yagufasha kugerayo. Wirirwa ukina na Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp, byagera kuri YouTube bikaba karusho, nyamara utinjiza va muri uwo mwijima ureke ubuswa. Izo mbuga zose mvuze ruguru zirimo YouTube, Facebook, Instagram na TikTok, Mr Bwoba Promoter barazibostinga none ukazikoresha nawe uhembwa ukareka ibyo gupfusha igihe ubusa. Ufite Facebook, TikTok, Instagram, yewe na Twitter wifuza ko zakwinjiza amafaranga, isura burikiye ngo nawe ufate ku mafaranga ya YouTube. Bwoba Promoter ni igisubizo kuri ibyo byose kandi mu mwanya muto nko guhumbya. Baragufasha mu rugendo rwawe rwa YouTube monetization, bagwa watching time, views, subscribe n'ibindi byose ukenera ngo ube monetize kuri izo mbuga. Akarusho kandi nuko nabamenye inzira ariko bakaba babona amafaranga make. Mr Bwoba Promoter agufasha kuzamura amafaranga uhembwa n'izi mbuga. Ku bindi bisobanuro hamagara 07 83 35 63 27 cyangwa utwandikiye kuri WhatsApp 07 89 95 71 17. Mr Bwoba Promoter igihe n'amafaranga, niyo mpamvu bagufasha kubyaza amafaranga ku mwanya utakaza utacinga muri telefone yawe. Unambara iyeruye. Wakibaza ngo byatangiye gute, wakibaza ngo bizasoza gute. Ibihugu birenga 10 byo muri Afrika byose byemeje kwanga inkunga bahabwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze barangije begera Abarusiya n'Abashinwa bakorana mu biganza, basinyana amasezerano mu buryo budasanzwe mu bufasha bwo kubaka, ubuvuzi n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye. Ibi biraza gutuma Donald Trump akomeza kubura zimwe mu nyungu yakoraga muri Afrika. We ntabwo ujya wibaza impamvu zikomeye cyane zituma havugwa ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahaye inkunga igihugu runaka, ugira se ngo ni impuhwe.
abazungu bitewe n'ubusambo bwabo bashaka kuguheza miliyoni 3 bazi neza ko izo miliyoni 3 bazazibyazamo miliyari 3 ziturutse mu gihugu cyawe. Ibi rero nibyo abaperezida barenga 10 bamaze kumenya maze bangiza inkunga zaturukaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nibo bafata icyemezo kidasanzwe ko nta mutungo kamere w'igihugu cyabo uzongera kuva muri icyo gihugu, ndetse ko abaturage bagomba kubimenya bakamenya ko imitungo kamere y'ibihugu byabo ari iyo bagomba gukoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi biteza imbere, bahangana n'ibibazo by'ubukungu n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye, ko nta mpamvu nimwe bagomba gusuzugurwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka kuri uyu munsi turebere hamwe ibi bihugu 10 byagerageje kwangira rimwe ndetse bikunga imbaraga na Ibrahim Traoré, perezida wa Burkina Faso, mu kwanga inkunga zaturukaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ahubwo byose bigahitamo gushyigikira Uburusiya ndetse n'Ubushinwa. Bigaragara byo ibi bintu ntabwo bizasoza neza, kuko bizasoza abaye intambara y'ibihugu bya Afurika ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibintu byatangiye kwisubiranamo, ibihugu birenze 10 bya Afurika byahagaritse ndetse birebana amaso ku maso na Washington, bivuga amagambo adasanzwe cyane yateye ubwoba Donald Trump, akumva ko byange bikunde biri buze gukurikirwa n'intambara. Ibihugu byose byakomeje kuvuga amagambo akomeye cyane ati nitukiri ibikoresho byanyu. Ibi kandi ntibyari kwigobotora gusa, ahubwo byari nk'imitingito ya politiki. Nyuma y'uko Donald Trump yatangaje ko agiye gutanga miliyoni z'amadolari mu mfashanyo, amasezerano n'ubufatanye mu bya gisirikare n'ubucuruzi, ntiyari azi ko inyuma y'ayo magambo yose ari kwivugisha hazaza igisubizo kivuga ngo oya giturutse mu bihugu bya Afurika. Nyuma yo kumva bino bisubizo rero Donald Trump byaje kumurakaza cyane, kamere yirazamuka, yibaza koko niba iyi ntambara igiye kuba cyangwa ari ikindi kintu kizaba kidasanzwe kigiye gukurikiraho. Nyamaze kurakara kwe no kugira umujinya ntibyaje kugira icyo bihindura na kimwe ku mitekerereze y'abaperezida ba Afurika ndetse n'abaturage bayo. Benshi mu baperezida ba Afurika ndetse n'ibihugu bya Afurika bimaze kumenya agaciro kabo n'agaciro k'umutungo kamere uri muri ibi bihugu. Ibi rero biri gutuma ibihugu hafi ya byose byo muri Afurika bivuga oya ku mfashanyo zaturukaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyuma yo kumenya ko abazungu babazanira miliyoni 3 z'amadolari bakazakura mu gihugu cyabo miliyari zirenga 10 z'amadolari. Abayobozi ba Afurika n'abaturage babo biteguye kuvuga oya ku nkunga bahabwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi rero byaje gutuma ibihugu 10 byose ari byo tugiye kurebera hamwe bivuga oya ku nkunga bahabwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku mwanya wa 10 turasanga igihugu cya Ghana. Donald Trump yatanze inkunga ya gisirikare ingana na miliyoni 500 z'amadolari muri Ghana. Isi yose yibwiraga ko ayo masezerano asinywe kandi yemeye, ariko nyuma yayo ibintu biteye ubwoba byari byiteguye kuba. Ko Donald Trump aha igihugu cya Ghana izo miliyoni 500 z'amadolari, yisasaba igihugu cya Ghana guhagarika umubano wacyo ndetse n'Ubushinwa. Maze Donald Trump wikunda yaje gusaba igihugu cya Ghana ko kimwemerera kubaka ibirindiro bya gisirikare ku butaka bwayo. Ibi kandi ntibyarangira ahangaha, kuko Donald Trump yifuzaga ko iki gihugu cya Ghana kiri buhereze ububasha Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwo kugenzura ibyambu bigiye bitandukanye, cyane cyane icyambu cya Tema, kimwe mu byambu by'ingenzi muri Afurika y'Uburengerazuba. Amakuru avuga ko Amerika yashakaga ko Ghana ihereza ubusugire bwayo. Ibi byakorwaga kugira ngo Ghana ibe igikoresho cy'intambara hagati ya Amerika ndetse na China, ariko Ghana ntiyigeze ibyemera. Abayobozi babo baravuze ngo oya. Mu majwi yabo adasanzwe bavuze ko ubukoloni bugezweho, kandi mu majwi yabo adasanzwe abaperezida b'iki gihugu bavuze ko badakikeneye gukolonizwa kandi ko nta mafaranga ashobora kugura ubwigenge bwabo. Perezida na niwe wabyanze bwa mbere. Perezida John Mahama, inshuti magara Ibrahim Traoré, ntiyabirekeye aho ngaho, ahubwo yahise avuga ko Ghana izakomeza inzira yo kutagira uruhande na ruto ibagamiyeho, kandi ko izakora ibishoboka byose igashingira ku bwenge n'icyubahiro mu gukora ibikwiriye ku baturage babo. Ibi kandi byatumye habaho kwigaragambya kudasanzwe ubwo abaturage n'abanyeshuri bagiye hanze mu mihanda bavuga ko batazongera kwemera ubukoloni. Abangaba bari baturutse mu gihugu cya Ghana. Amerika yisiba nk'umwana muto, yahise ihagarika viza z'abayobozi ba Ghana, ko Ghana ntiyigeze ihungabana. Yahise yakira itsinda ry'abashoramari b'Abashinwa, inasinyana amasezerano n'Uburusiya ndetse na Turukiya. Ubutumwa bwari bumwe kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika: turambiwe gukomeza gukolonizwa namwe. Igihugu cya cyenda turasanga ari igihugu cya Nigeria. Nyuma y'uko Amerika yifuje gutanga amafaranga menshi yo gushora imari mu bukungu, ikoranabuhanga n'umutekano, ariko igasaba ko
ariko igasaba ko bahabwa 51% byo mu bucuruzi bw'amavuta ya Nigeria yabonye neza ko ari za miliyoni 3 z'amadolari ishobora kuguha yarangiza ikazatwara miliyari na miliyari z'amadolari aturutse ku butaka bwawe. Ibi rero byatumye inteko nshinga amategeko abaturage ba Nigeria batangira kwigaragambya bari kuvuga ngo amavuta yacu ejo heza hacu. Aba bakomeje bavuga ati ahubwo abanyamerika ne bave hano. Amerika ibonye nta kundi iri bubigenze yatangiye gutera ubwoba no gushyiraho ibihano mu bigendanye n'ibya gisirikare. Nigeria ntiyigeze ihungabana yahise yerekeza mu gihugu cy'Ubushinwa gusinyana nabo amasezerano y'iterambere yubahiriza ubwigenge bwayo. Uburusiya bwahise bwemera gutanga ikoranabuhanga, China nayo ihita yemera kubaka inganda. Mu magambo yavuzwe n'abaturage ba Nigeria nuko bavuze bati nta mavuta yacu azongera kugurishwa ku giciro cy'ubucakara. Igihugu cya munani turasanga ari igihugu cya Afrika y'Epfo cyangwa South Africa. Trump yatanze amasezerano meza kwemererwa kugurisha byinshi ku isoko rya Amerika. Gusa ibingibi ntibyari gusa kuko yaje gusaba kuko byasabaga South Africa ko ihagarika ubushuti ifitanye n'Uburusiya na China. Ibi byatumye perezida w'iki gihugu ari we Cyril Ramaphosa agira ati ntiturya binyuze mu biganza byanyu. Abaturage bo muri iki gihugu babyakiriye neza batangira kurimanika amadarapo agaragaza ko Uburusiya bugomba kuguma mu gihugu cyabo maze Leta Zunze Ubumwe za Amerika umujinya urabica. Ibyaje gutuma Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishyura y'imisoro ku bicuruzwa bya Afrika y'Epfo nyuma y'uko Donald Trump yatekerezaga ko ibyo ngibyo bizahungabanya South Africa. Ahubwo byazanye imbaraga muri South Africa bituma perezida wa South Africa ashyira imbaraga mu bikorwa bye ndetse no kongera gusinya amasezerano n'Uburusiya. Igihugu cya karindwi turasanga ari igihugu cya Ethiopia. Amerika yashatse gushyiraho ikigo cya drones muri Ethiopia inasaba uburenganzira bwo gukoresha ikirere cyose cy'iki gihugu. Nyamara minisitiri w'intebe mu gihugu cya Ethiopia yaje gusubiza ijambo rikomeye cyane Donald Trump ubwo yamubwiraga ati tuzirinda ubwacu. Nyuma yuko Ethiopia yanze ibyo byose, Amerika yahise ihagarika inkunga za gisirikare. Ikimara kubona ko Amerika yahise ihagarika inkunga babaherezaga mu bya gisirikare, Ethiopia yahise itangiza inganda zayo zikora drone n'amasasu. Ibi byaje kuba nk'ikimenyetso cy'ubwigenge n'ikoranabuhanga. Ethiopia yabaye igihugu cya mbere muri Afurika gitangiye kohereza intwaro zacyo muri Afurika muri rusange mu rwego rwo kugaragaza ko nubwo batafashwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abanyafurika ubwabo bakikorera intwaro. Igihugu cya gatandatu turasanga ari igihugu cya Kenya. Nyuma y'uko Trump yatanze miliyoni 3.6 z'amadolari yo kubaka imihanda, ibyambu n'imihanda ya gari ya moshi, yanasabye ko ibikorwa remezo byose by'ingenzi bihabwa amasosiyete y'Abanyamerika. Uyu kandi aza gusaba ko ibibazo byose by'ubucuruzi bizajya bica mu nkiko za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuruta uko byanyuraga mu nkiko za Kenya. Perezida William Ruto yaravuze ati ibi noneho birenze ubukoroni. Uziko mushaka no kudukoroniriza mu gihugu cyacu. Yahise abyanga maze ahitamo gukorana amasezerano n'Ubushinwa ku nyungu zo mu kubahiriza ubusugire bw'igihugu cya Kenya. Abaturage bo muri iki gihugu bumvishije perezida wabo neza maze batangira kwigaragambya. Abanyamategeko nabo batangira kubirwanya. Kenya yaravuze nta cyambu, nta muhanda, nta mategeko tuzahundi, ibi byose ni ibyacu. Ku mwanya wa gatanu turasanga igihugu cya Tanzania. Amerika yashatse gukoresha Tanzania nk'ahantu ho kugeragereza imiti. Mu mwaka wa 2020 nibwo icyorezo cya COVID-19 cyari kiri kwaguka nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikoze imiti idasanzwe zaje gukoresha iki gihugu ngo bagerageze barebe niba koko iyi miti ishobora kuba yakora. Maze perezida w'iki gihugu atangira kwibaza impamvu ashaka kugeragereza ku baturage be kandi n'abaturage bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahari. Perezida Samia Suluhu Hassan yarabyanze aravuga ati nitukiri ingwe bazanye. Aho kugwa mu mutego, Tanzania yasinyanye amasezerano asobanutse na China. Ubusugire n'icyubahiro byaratsinze muri China. Ku mwanya wa kane turasanga igihugu cya Algeria. Amerika yashatse guha Algeria ibikoresho by'ubutasi by'icyitegererezo gihanitse, ariko isaba Algeria ko igomba gufata amakuru ku bihugu by'abaturanyi nka Libya, Malawi na Niger ngo bajye bayahiriza Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Algeria yaravuze ati ntimukadukoreshe nk'imbwa zanyu. Yahise ibyanga ku kanya ihita ivuga ko Afurika muri rusange tudakwiye kugambanirana. Algeria yahise ikomeza ku bushobozi bwayo bwo kubaka imihanda, ibikorwa remezo bigiye bitandukanye, maze Leta Zunze Ubumwe za Amerika iseba uko nguko.
Algeria yahisemo kuba yagira ubuvandimwe muri Afurika kuruta uko yaba igikoresho cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku mwanya wa gatatu turasanga igihugu cya Senegal. Amerika yashatse gutera inkunga amatora y'imiryango ya sosiyete ya Silva, ariko byaje kugaragara ko Amerika ubwo yashakaga kwiyoborera aya matora ubwayo, akaba ari nabo baba abayobozi. Abanyamakuru baciye amarenga, guverinoma ishyira amabaruwa hanze avuga ati nituzemera ko amahanga acura amatora yacu. Senegal yahise yirukana abadiplomati babiri b'abanyamerika, inahagarika ibikorwa bya USAID igihugu cya Senegal, maze mu gihugu cya Senegal bisobanuye ko umurongo utukura wari umaze gushyirwaho hagati ya Senegal n'igihugu cya Amerika. Amerika yaje kurakara, ariko Senegal yaje gukomeza urugendo yaririyemo. Ku mwanya wa kabiri turasanga igihugu cya Angola. Trump yaje muri Angola yitwaje miliyari na za miliyari zo kubaka ibikorwa remezo, ariko yasabye Angola ko ihagarika imishinga yayo na China cyangwa n'Ubushinwa, cyane cyane mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'amavuta. Perezida Lorenzo yaravuze ati ni hehe twizezwa ibyo mutwijeje. Uyu muperezida yaje gukomeza ubufatanye bwe n'Ubushinwa ndetse yirengagiza ibyo Donald Trump yaba yaramubwiye byose. Ku mwanya wa mbere turasanga igihugu cya Burkina Faso. Nk'uko amateka bivuga, Donald Trump ntiyigeze ajya muri Burkina Faso bwe, ariko yahohoteye iki gihugu abinyujije mu bikorwa bya CIA. Ibihano by'ubukungu n'itangazamakuru byaranzwe no gusebanya, ariko perezida w'iki gihugu ari we Captain Ibrahim Traoré ntiyigeze ahungabana. Yaje kuvuga amagambo yahinduye amateka y'Abanyafurika muri rusange. Ubwo yavugaga ati Afurika si ubusitani bw'Uburayi. Abanyafurika mwese mubimenye, turi ibihugu byigenga, ntitugikeneye abazungu badutera ubwoba. Nyuma yo kumva aya magambo, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagerageje guha Traoré amasezerano arimo inkunga, intwaro, imishinga no gutera imbere, ariko isaba Burkina Faso ko yongera kwakira ibirindiro bya gisirikare Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubufaransa. Ibindi byatumaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika isaba Burkina Faso kuba bakirukana abasirikare b'Abarusiya bari muri iki gihugu. Ibi byose Traoré yabihinduye ubusa, maze avuga amagambo akomeye agira ati ntituzongera gukoreshwa n'abanyamahanga, tuzikorera ubwacu, tuzirwanaho ubwacu. Yirukana abambasaderi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, afunga ibigo bikekwaho kuba bifitanye isano na CIA, kandi uyu nguyu yaje no gufunga urubuga rwa USAID. Traoré yaje guhamagara abajenerali be arababwira ati niba tugomba gupfa dupfira igihugu cyacu, ntidupfire ibicuruzwa bya Amerika. Ibi byose byaje gutuma igihugu cya Burkina Faso kiba mu bihugu by'ibihangange bibaho kuri iyi si. Perezida Ibrahim Traoré yaje gusinyana amasezerano mu bya gisirikare na Mali, Niger ndetse n'Uburusiya. Uyu mugabo yaje kubaka uruganda rukora imbunda n'urundi rukora drones. Yatangije gahunda yihariye yo mu kwihaza mu biribwa, atangiza umushinga wa Foundation. Traoré yahaye ubwenegihugu Abanyafurika ibihumbi, avuga ati Burkina Faso ni umuryango, si igihugu gusa. Ibi byaje gutuma isi yose imukunda ndetse n'abaturage baramukunda muri rusange. Ngayo nguko rero ibi bihugu 10 byose tumaze kumva biri kurwanya Donald Trump ndetse biri kurwanya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku mugaragaro. Ni icyo gihugu wari witeguye kuri bwumve mahangaha utigeze wumva? Twandikire muri comment section kugira ngo ubutaha tuzakubwire zimwe mu mpamvu zatumye kino gihugu kitaza kuri uru rutonde rw'ibihugu 10 byiteguye guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wakoze cyane kubana nanjye muri iki cyegeranyo gito naguteguriye, aho nk'uko bisanzwe ari kumwe nanjye Odette Uwingabire, akirukanya mibwa. Stay safe, be blessed, we love you. Igitabo TV 1